abakurikiye gahunda za televiziyo y'u Rwanda mu rwego rwo kumenya icyo abahawe inka muri gahunda ya Girinka bagezeho twanyarukiye mu karere ka Rulindo aho ni mu ntara y'Amajyaruguru twaganiriye na bamwe mu bahawe inka batugezaho ibyishimo bafite ibyo bagezeho ndetse n'inzitizi bamwe mu bazihawe bafite muri kumwe na Karitasi ndi ku mana gahunda ya Girinka ni gahunda yafashije cyane abaturage kwivana mu bukene bamwe mu bo twaganiriye ngo ntibari bazi ko bashobora kuzatunga inka dore ko niyo baragiriraga bagenzi babo babihomberagamo naragiraga amatungo y'abaturage umuntu akama nk'ikimasa nkamuragirira cyamara gukura akakijyana ubwo akanzanira nk'ikindi ubwo nyuma y'intambara aho mvire muri Kongo nibwo nongeye kugira indi nka ariko itari yanjye nanone ariko igomba kubyara umuntu nimaze kubyara ubwa mbere umuntu angirira ishyari imaze kumara nk'amezi agira kurane iya yarayijyana ngo ntazongera gukama kandi twagabanaga amata nkumva ngwamo ubwo rero nyuma akimara kuyijyana aho ndi muhungu n'abyeyi muri batisimu angurira indi ayiguze ndayiragira yanga kubyara arongera arayijyana anzanira indi nayo iza yica ari ingome ariko ndashinyiriza kuba ko nagira ngo ntunguke nzabashe kubona agafumbire kuko ntafite ifumbire sinabaho ubwo haza kuba inama rero ku biro by'akagari hari ahikirwa sagiteri ubwo umuntu ariko bavuga ati badusabye raporo y'abantu bafite ubwatsi bitabira gahunda za leta kandi bahinga kijyambere bati badafite itungo abaturage barantura ariko mbigira ibiraho ndabishidikaye nti ubu nanjye nabona inka se numva ni ibintu bikomeye cyane nuko batubwiye bati noneho muzubake ikiraro ubwo nanjye ifite cya kindi ya yindi kibamo mbega ndabigaya numva bidashoboka ndaba ngo niza iyi ngiza ihita nyihanyirayo ngishyire muri iyi ngiye kumva mu gitondo bati muze mujye gufata zanga ngenda nishimye aho ndavuga nti ndayibara nyigereje aha ngaha ngiye kubona mbona ubwo twari abantu 15 kibazo ukuntu inka 15 ziri bwinjire mu kagari birarutangaza tuye kuba tubona inka zisanze aho zari ziri mu kibuga nuko bano no turatombora nuko mbona nanjye ndayibonye inka turazizana igeza hano inka rwose n'ubu ngubu ntiyari yarwara inka ye ikaba yarabyaye akaba abona umukamo wa litiro 7 ku munsi kuko inyana imaze kuba nkuru ariko akaba agaragaza ko amata akama nimugoroba atarayabonera isoko arakomeza avuga ko ahinga keza kuko yabonye ifumbire niyo bangira buri munsi ikintu ngiye kishimisha umpinga y'ijyambere impinga ibirayi impinga ibigori impinga ibishyimbo amasaka isambu nayo ndayifite ariko icyo naburaga ni ifumbire ishobora kuba nikomora ubuno abana banje baranywa amata nta kibazo iyi ngiyi yabyaye ngiye kuzayitura undi utarayifite none zibe mvuga ngo inka ni yanjye twose Tarsisi we ngo yari afite inka z'inyarwanda ariko zose ziza gupfa zirashira nyuma yo kubona inka ya kijyambere nawe ngo arabona hari cyahindutse mu mibereho ye yangiye ku bintu byinshi ntabwo nagiraga ifumbire ntabwo nagiraga amata nk'ubu nyine turakama tukagemura ifaranga rikaza tukagura ubwatsi tukagura icyarire n'ikindi kintu kindi cyo kuguteza imbere ubutunga tumerewe neza ntabwo nari nsanzwe ndi umworozi ubundi uretse ko ibi byiza byagira inka bijya kuza gato nari narifuje ifumbire rya kinini kubera inyota n'ingingo umuntu ampereza inka ndamuragirira noneho maje kuyibona gatoya haza nyine uyu mushinga wa Girinka unyemerera kumpa inka biramfasha mbese ubu ngumeze neza rwose abaturage babonye inka aho mu karere ka Rulindo ngo bibumbiye muri koperative yitwa Girinka igizwe n'abanyamuryango 20 perezida wa koperative ngo hari impamvu zatumye bibumbira muri koperative tukimara kubona izi nka twari dusanga ko inka za kijyambere nk'izi zitorwa nk'inka zisanzwe kwishakira umuti w'uburondwe kwivuza iyo yarwaye
kuko ushobora kubura amafaranga ikagucika. Ngo twari dushinga cooperative kugira ngo umuntu abashe guha n'ikibazo yarwaye abashe kuguza hanyuma bamugurize mu isanduka zishyure kandi tukagura umute nyine wo kugira ngo tujye tuzuhagira kugira ngo zitazahura n'uburondo. Cooperative igitangira abanyamuryango ngo batangaga amafaranga 300,000 buri kwezi barahura bakagaragaza amafaranga yo kwizigama ku buryo ubu babitse amafaranga 40,000 ngo hari ibyo bateganya gukora mu rwego rwo kubaka cooperative yabo Girinka. Icyo uteganya nuko mbere na mbere cooperative yacu tugomba kuyongera ntibaba abangaba b'uyu mushinga gusa waduhaye inka ahubwo n'abandi baturage bose tugashinga cooperative ihamye kandi tukabasha kongera amafaranga yo gutanga kugira ngo tubashe kuzamura ndetse n'udafite inka tukaba twayizayimushakira ariko cooperative yacu igakomera ikagira ubuzima gatozi ndetse nubwo rero ababonye inka muri gahunda ya Girinka babyishimira ngo ntabyera ngo de kuko hari abazibonye ariko kugeza ubu zitarabyara. Iyi nka nkeka ko yabifite ikibazo mu nda hayo kuko inka zaziye rimwe zose zarabyaye nyinshi zarabyaye simvuga ko ari zose harimo zitarabyaye nanone ariko iyo urebye inshuro nayijyanye ku mfizi usanga ari inshuro nyinshi inshuro zigera mu 10 zirenga rwose ni nyinshi. Akaba afite icyifuzo kugira ngo azabashe kubona amata nk'abandi. Ibyo by'amata ndabinyotewe cyane kuko iyo mbona abandi bakama ntabwo numva nishimye cyane nawe numva muri njye ndishima kubera ko bakama ariko nanone nkigarukaho nkumva birambabaje. Icyo nasaba rero ni ukuvuga ngo iyi nka mu minsi yashize nigeze nasaba ngo wenda banyemerenye gurishe hanyuma ndihangane nshakemo ikindi cyororo izindi frizone nziza ubundi bwoko ubu nibyo nari nkirimo gisaba ariko ngira ngo na agronome w'umurenge ni iki kibazo nakimugejejeho ndetse na veterineri ibyo ni ibibazo bazi kuri nge nifuza ko bampa indi nka rwose ariko nanone bakareba dore maze igihe nyiragiye urumva ni ingufu natakaje nyinshi.